Ni umugabo witwaga Ugirimari warutuye mu karere ka Kayonza mu murenge wa Rukara wo mu kagari ka Rukara. Uyu mugabo ngo yarasanzwe akora akazi ka buri munsi ko gukora inkweto yifashishije amapine inkweto zizwi nka rugabire. Kuri ubu bikaba bikekwa ko ngo yaba yishwe n'umugore we ndetse ngo afatikanyije n'umukobwa we yibyariye, nk'uko bamwe mu baturage babashije kuhagera mbere babitangaje, ndetse bamwe bakavuga ko aba bombi ngo bashobora kuba bapfuye amafunguro mu masaha ya saa mbiri n'igice. Nibwo telefoni yanjye yahamagawe ivuga yuko Ugirimari apfuye, hanyuma abwo nanjye nahise mpamagara abandi baturage duhurira hano kuri teri. Ugirimari dusanga ari hara mu muhanda koko byarangiye. So twagerageje rero kuganira n'umugore wa Ugirimari kumwe n'umwana w'umukobwa mukuru bari bari kumwe. Amakuru uwo mugore yaduhaye nuko barwaniye amasafuriya. So ibikomere yarafite igikomere mu gahanga hafi y'ugutwi, yavuye n'amaraso menshi aryamye mu muhanda. Ngira ngo ndumva aricyo gikomere kigaragara yarafite. Ariko igikomere yarafite nuko umugore yatubwiye ko barwaniraga amasafuriya ntago ari ikisafuriya, ahubwo wenda ni nifuni cyangwa ni ikindi gikoresho runaka. Nje nsangwa umuntu bamwishe aryamye amacuri, ngiye kubona nanjye rero ubwo ndi umuntu w'umurwayi w'umunyamutima, ndavuga nti ruhanze mpunge aba bantu barampuhura barankura hundi. Nta mahano mabi ahubwo ibi bintu rwose, Imana ikwiye kubihosha ibi bintu. Abantu barashise, abantu barafishishize, ni ukuri kw'Imana. Ubwo rero barwanya urebye bapfaga ifunguro nyine urebye. Ubwo twageraga muri aka gace umubare munini w'abaturage bakomeje gutaka ikibazo cy'amakimbirane yugarije imiryango yo muri aka gace, ndetse haje no kuboneka umwe mu bagabo bakekaga ko ari we ushobora kuba yishwe n'umugore we, bitewe n'uko ngo umugore we amuhoza ku nkeke ndetse ngo akaba namubwira ko azamwica. Abantu bacyumva ko hano haguye umuntu yishwe n'umugore n'umukobwa we, bari bazi ko ari jyewe Kangabo Jean Marie Vianney wapfuye. Bakabaza bati se ni Vianney wapfuye cyangwa siwe? Batoya ni Mashiringi, kuko yitwa Ugirimari Mashiringi kakabyiniriro. Noneho mu gitondo nabwo bambyukiyeho bavuga bati nawe ni mugoroba ntabwo urara ntabwo uramuka, nunaramuka n'ejo mu gitondo. Ubuyobozi buntabare bumporure vuba. Nyuma yaho inzego z'ubuyobozi zitandukanye zirimo n'iz'umutekano bakusanyije abaturage batuye muri uyu mudugudu, ubundi bongera kubibutsa gutangira amakuru ku gihe ndetse no kwirinda amakimbirane. Nyirabizeyimana Immaculée ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rukara, nawe yaje kongera guhamya iby'aya makuru yatangazwaga n'abo baturage. Twabimenye mu rukerera, turahagera nk'inzego z'ubuyobozi n'inzego z'umutekano. Ikihutirwaga twagombaga gukora ni uko umurambo wagombaga kugezwa ku bitaro bya Gahini kugira ngo ukorerwe isuzuma, ndetse no gufata umudamu byavugwaga ko yagize uruhare mu rupfu rw'umugabo we, kuko byavugwaga ko yamukubise nubwo iperereza rikomeje. Bafashwe n'ubugenzacyaha, iperereza rirakomeje, ariko tumaze gukorana inama n'abaturage batuye muri uyu mudugudu w'Ibiza. Nta kindi cyari kituzanya ahanini ni ukugira ngo twihanganishe umuryango ndetse n'abaturanyi n'inshuti, ariko tubahe n'inama, tujye inama y'icyakorwa kugira ngo ejo bitazongera kuba aho umugabo ashobora kwica umugore cyangwa umugore akica umugabo. Kwaturutse muri aka gace abaturage bitegura gushyinguranya kwigendera, dore ko umurambo we wari umaze kugera mu rugo ubwo bari bawukuye ku bitaro, mu gihe abaturage muri aka gace bo bari bakomeje gusaba inzego z'ubuyobozi ko barushaho kubegera ndetse hagakazwa umutekano, cyane ko uyu muturage atari we wa mbere wishwe muri aka kagari. Naho amakuru umunyamakuru yaje kumenya nuko yaba uyu mugore wa nyakwigendera ndetse n'umukobwa we inzego z'umutekano zari zamaze kubata muri yombi mu gihe iperereza rigikomeje. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Kayonza. Ni mu rugo kwa Nyirarudodo Suzana ruherereye mu murenge wa Bushekeri, ni inzu y'icyumba kimwe n'uruganiriro. Aha mu ruganiriro ntihashyira amashyiga ndetse akanahatekera. Iyo winjiye mu cyumba usanga nta rugi yashyizeho, supanete yo yahinduye urugi. Iyo urebye mu gisenge cy'inzu ubona amabati amwe n'amwe yaratobaguritse kimwe n'ibikuta, kuko iri mu nzu ureba hanze. Akomeza avuga ko imvura iguye ikamusanga mu nzu abyuka akicara kuko adafite aho yugama. Imeze nabi cyane, iravu. Iryamye biba bimeze bite? Iyo ndyamye
ndavirwa da yaranaho moto ndabugira uba bimeze bityo ryana niyo ndyamye nyine ngira ubwoba ikana bambata nano gahunda yo kukubakira yo ntawe bari bakubwira bari bakubwira se kuba zakubakira ara bivuga da ndi yange nuko mvirwa kurara mpindo mushyitsi nyimvurire kugwa ndabyuka nkicara nkabura aho ningana. Suzana avuga ko nta mikoro afite yo kwigondera inzu kuko ngo niyo yari afite yubakiwe n'abaturage. Iyi se wari yubakiwe nande abaturage? Icyifuzo cya Nyarododo Suzana ni uko yakubakirwa inzu akaruhuka imvura imunyagira ndetse no guhora yikanga ko inzu ishobora kumugwaho cyangwa abantu bakaba bayimusangamo bakamugirira nabi. Nifuza nuko banyubakira. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bushekereza Brown Nsengiyumva avuga ko ikibazo batari bakizi cyakora ngo bagiye kugisuzuma ngo bitarenze ukwezi kumwe iyi nzu izaba yuzuye. Ko mu myaka ishize yari yubakiwe ariko ubwo birasaba ko tumusura n'ubundi tukareba nimba yaba hari amabati yaba yaratobotse akabava tukamukorera ubuvugizi ku karere karo nimba atishoboye. Bizafata igihe kingana iki kugira ngo yabonye isakaro? Ubwo biraterwa na assessment tugiye gukora. Ubwo nitumusura tugasanga mu by'ukuri isakaro rirashaje cyangwa rirava kandi akaba atishoboye ndumva n'ukwezi kumwe byaba byakemutse. Akimana Ernest, BTN TV, mu karere ka Nyamasheke. Aba baturage baravuga ko kuba bakigoshesha imakasi ndetse n'inzembe ibikoresho bahamya ko batizeye ubuziranenge bwabyo ngo babiterwa no kuba muri aka gace batuyemo nta muriro w'amashanyarazi urahagezwa. Ibi ngo bigatuma bahitamo gukoresha inzembe n'imakasi kubera ko nta yandi mahitamo bafite dore ko kujya kwiyogoshesha mu bice byageze mu muriro w'amashanyarazi bibasaba gukora ingendo ndende hanyuma ngo kubwa mabura kindi bagahitamo gukoresha inzembe ndetse n'imakasi. Ko ibibera ikibazo cy'umuriro nyine niyo mpamvu tugahitamo no kwiyogoshesha ku makasi. Urabona aba babyeyi babogoshesha imakasi n'urwembe ntago bikwiriye. Ntago bikwiriye. Ariko nk'ubu umuriro uje. Aba babyeyi umugani nabo bahita bagira gute bafitiraho imashini zikaboneka umuriro ukaza natwe twikira bagatwogoshera ku muriro. Kogoshesha imakasi kubera nta muriro. Nose twakoresha amashini nta muriro. Nose si ikibazo. Bakaducongesha ugwembe. Kogoshesha imakasi bakaducongesha ugwembe. Aba baturage baravuga ko iki kibazo badahwema ko kigeza ku nzego z'ubuyobozi igihe cyose zije kubasura maze zikabizeza ko kigiye gukemuka ariko ngo bagategereza bagaheba. Inama iherutse kuba hano ya meya wacu w'akarere ka Ngororero yaraje ibyo bintu by'umuriro avuga ati nicyo kintu cya mbere ngiye gukemura dereyite. Mwese uru rugomero ko batubwiye ko ari fondasiyo yo kugira ngo tuzabone umuriro ko runahari habura iki ubwo mutubarize ubwo tubasabye ubuvugizi mugende mutubarize. Kuri iki kibazo umuyobozi wungirije w'akarere ka Ngororero ushinzwe iterambere ry'ubukungu Uwihoreye Patrick avuga ko hari umushinga mugari watangiye wo kugeza amashanyarazi mu bice byose ataragezwamo muri aka karere ka Ngororero ku buryo ngo mu gihe cya vuba aba baturage bazatandukana no kongera kwiyogoshesha inzembe ndetse n'imakasi. Muri iki gihembwe turimo hari umushinga uri mu kuhakorwa w'amashanyarazi azashyirwa hose muri ya midugudu kuri bariya bose baturiye mu midugudu yujuje ibyangombwa barahazi neza cyane. Rero ariko amashanyarazi hariya muri Matyazo niba mbyibuka neza hari imidugudu igera muri cumi n'ibiri. Ubwo ni ya midugudu y'ubutegetsi bwite bwa leta ariko hakaba na agglomeration zo guturwaho. Turi gukwirakwizamo amashanyarazi rero arahari gufatanye n'umushinga bavunga corridor dukorana na Rwanda Water Board. Aba baturage kandi baranavuga ko uku kwiyogoshesha inzembe ndetse n'imakasi bitewe no kutagira umuriro w'amashanyarazi mu gace batuyemo ngo ibi bikoresho bifashisha biyogoshesha bitajyanye n'igihe dore ko ngo nabo ubwabo babifata nko kwirwanaho kubera amabura kindi bigatuma bifashisha ubu buryo bafata nka gakondo ariko kandi bakagira n'impungenge zikomeye ko ibyo bikoresho bifashisha bishobora no kubagiraho ingaruka zirimo no kubateza uburwayi kubera ko baba batizeye ubuziranenge bwabyo. Gasto Nirembere, BTN TV. Abaturage batuye mu mudugudu wa Kazi akagari ka Gasura mu murenge wa Ndoba mu karere ka Gasabo
bavuga ko bakomeje kuzengerezwa n'umuturage mugenzi wabo witwa Sibomana Jean Bosco, aho abakubita akabakomeretsa abandi akabarandurira imyaka kugeza naho yafashe ipoto y'amashanyarazi akayitema, bityo ngo imwe mu nzu yo kuri aka gace bikabaviramo kuba bo ngo batabasha gucana. Ayi azana inkoko azishyira mu cyumba cyanjye munsi y'urugo araziragira mo najya mwe amakamba ngo inkoko ngo ntagarize. Rimwanza gufata umwanzuro wo kuzifata ndazizirika. Maje kuzizirika najya mpamugariza inkoko ntagarizawe. Ngo byihore ngo icyo wazifatura kibone. Ubwo nanjye bwo nari narangiye kugeza kwa mudugudu. Adu umunsi wo kubana muri iryo muri uwo mugoroba nayambwiye ngo ibyo nazifata ndabibona nibwo yagandandiriye ingarandi ziri bugufi eshatu n'imyumbati anyangiriza n'umutuba w'inzuki warurimo muri iryo jiro bukibishyumbo byose babirambitseho byahasa. Iyo ugeze gutya agahigira ku murimo muturage bagikanyije ahinga aratema wajya ngo uramubwiye akagukubita nawe umubyeyi yakubitiwe ari mukumbwa ati urandengera umpingira umurima kubera impande zose aratujengera yifuza ko wamutugurira akabana n'abantu n'abandi nta umwanga ariko tubane ye kugenda duhohote. Jean Bosco bakunda guhimba amafeni ariko akaba ari umuntu w'igihazi kuko yagiye akora ibikorwa bitandukanye yatemye ipoto hano ku irembo buhano ntabwo twacana ubita iryinyo ryarajegeraga iringiri naka kaguru k'ibumoso karavunitse nkubita yarampiritse nikubita hasi ntambara ubusa inyuma ye hari umuhoro afite majagu noneho abaje kudukiza bamubwiye bati ibyo bintu ukora ni ibiki uwo mukecuru uri guhirika urabona umungana urabona bimeze bite we yarababwiye ati njyewe na mucacacaca mfite amafaranga namugura si n'ubwambera nkubise iyi n'inshuro ya gatatu yarankubise. Ikibababaza kandi kurusha ibindi ni uko ngo mu gihe cyashize ngo uyu muturage yigeze kurandura imyaka y'umwe mu baturage inzego z'umutekano ribu ndetse n'inzego z'umurenge zikaza ariko ngo nyuma y'igihe gito akaza kurekurwa abaturage bakibaza ukuntu uyu mugabo yari ku umurenge waraje urahagera udukoresha n'inama ukoresha iperereza usanga iki cyari cyo kimufata uhita umujyana ku murenge. Ugeze ku murenge bamufunzeho nk'amezi nk'abiri cyangwa atatu nta wundi ukurikirana ntawe uzi aho byanyuze n'aho byagiye. Ubwo yaraje agakomeza ahora mpigiga ngo namufungishe ariko ntacyo nzamutwara n'icyo nzanagira gute. Kugeza n'abaturage babashaka kubona ko bagenda bavuga bati ibi ni ibi ni yakomeje kugenda abahiga n'izi ngaruka zirimo kugenda zigaruka vuba no mu nzira akakubita. Nk'igihazi muri make nuko gusa afite igihazi hari sinzi wa mugano uvuga ngo yatugura yagira gutari sinzi ikuntu bamuhihishe aho hejuru ngo mfite ikayi hano yari ibyo banyandikiye muri icyo gihe iyo urubanza uko byagiraga nuko byageze rwo nuko banyohereje ku murenge ngeze ku murenge bipfira ku murenge birahagara sinzi aho byaheze. Yafashe imbwa azishumuriza umukangurambaga wari uje guhamagara abantu mu minsi yashije mu mwaka washije yaranduye ibishyimbo by'umusaza witwa Ngendahimana ingarandi eshatu zose murenge urahurura inzego z'umutekano polisi n'igisirikare bose baraza bamujyana kumufunga amara amezi atatu agarutse aratubwira ngo tubona agenda ngo ntabwo tuzi uko ataha. Mu minsi yashije yaranduye isombe n'urubingo byari inyuma y'urugo mubwiye arambwira ngo ibyo ntacyo bivuze ngo n'ibikomeye yarabishoje ntacyo yabaye. Nifuza ko uwo mugabo yashyikirizwa ubutabera inzego z'ubutabera zikamuhana kandi akatwishyura n'ibyacu yangije cyane ko atari twe twenyine nubwo biba muri famiye ariko n'abaturanyi n'abaturage bose nta hantu na hamwe atanga umutekano. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umuyobozi w'umurenge wa Nduba Madame Nibagwire Jenny tumuhamagaye adusaba ko twamwoherereza ubutumwa bugufi. Ubutumwa bugufi twamwoherereje niyigeza busubiza kugeza ubwo twongeraga tukamuhamagara niyafata telefone gusa ubwo azagira icyo atangaza kuri iki kibazo aba baturage bakomeje kugaragaza. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.